ndashuje cyane ndagushuje cyane rero wigeze hano kuri Master Chef Rwanda nguhaye ikaze ni gahunda yo guteka nkuko bisanzwe ngira ngo murabizi ko gahunda yacu ari teka neza urye neza kandi ubeho neza uyu munsi tugiye gukora sauce hollandaise hari umuvandimwe wayatse muri komante rwose mbere na mbere ni ukumva icyifuzo cyanyu Sebanani Pascal rero watanze icyifuzo cy'uko twazagukorera isosi ya hollandaise ni isosi nziza cyane kandi iryoha ni isosi rero y'abahorande nawe uzagerageze uyirye cyangwa se uyikore uzumva imeze neza ibikoresho rero tugiye gutangira gukoresha ibikoresho ni ibi ngibi mbere na mbere turi gukenere butter cyangwa se amavuta y'inka mu kinyarwanda ngaya turi bukenere ibiyiko umunani turi bukenere rero amagi ane turi buyakenere ariko turi bukoreshe umuhondo w'amagi turi bukoreshe n'indimu utuyiko tubiri dutoya tw'indimu tw'amazi mbese turakora koresa jus y'indimu turi bukenere amazi ikiyiko kimwe cy'amazi turi bukenere akunyu gakeya turi bukenere agasukari gakeya turi bukenere tungurusumu aka ni agafuka tungurusumu bakita ayi cyangwa se garlic powder nako turi bugakenere kuko karyoshya iyi sosi ya hollandaise cyane turi bukenere paprika ni agasenda kataryana ariko gahumura kaba kameze neza turi bukenere black pepper nayo turi bukenere muri iyi sosi yacu ndetse turi bukenere n'aka karungo kitwa nutmeg ni akarungo keza cyane rero mu kanya tugiye gutangira dukora isosi yacu witegereze urebe neza uko tubigenza kugira ngo nawe uzayikore ni isosi nziza cyane rwose iri special kandi mpuzamahanga iyo sosi wayirisha ibintu byinshi bigiye bitandukanye imboga umuceri hamburger n'ibindi ugashyira hejuru ni isosi nziza cyane kandi iba ari umuhondo imeze neza ntamukanya rero umuhondo w'amagi tuwushyize muri aka gasorori kameze gutya noneho tugiye kuwukubita tuwukubite gutya tuwukubite neza gutya tugiye kongeramo amazi angana n'ikiyiko kimwe dushyiremo indimu ingana n'utuyiko tubiri tw'amazi y'indimu dushyiremo agasukari gakeya dushyiremo akunyu gakeya kugira ngo biryohe noneho dukubite gutya dukubite uyu muhondo w'igi aya n'iriya ndimu dushyizemo nkeya hamwe n'amazi n'agasukari dukubite urabona ko iyi sosi ari umuhondo imeze neza dufite gutya rwose turafata amazi makeya dushyire mu isafuriya gutya dushyire ku muriro ase nk'aho ashyuha noneho duterekemo aka gasorori kacu tugende tuvanga gutya gake gakeya dushyizemo ya beri yacu cyangwa se bata cyangwa se amavuta y'inka tugende dukubita gutya kugira ngo binoge sosi yacu iri kugenda imera neza ubona ko ari umuhondo imeze neza cyane
gasosi kacu karimo karashya, karimo karegerana kameze neza. Kameze neza rwose. Noneho ubu tugiye kongeramo noneho agafu ka tungurusumu gakeya kugira ngo isosi yacu iryohe. Kongeremo aka black pepper gakeya. Sosi kacu kameze neza ngaka rwose. Kongeyemo paprika agasenda gatukura ariko kataryana. Sosi kacu katatangiye kameze neza ngaka rwose. Sosi horandezi yacu ngiyi meze neza. Iyi niyo sosi horandezi ujya wumva. Ni sosi nziza cyane iryoha. Kanaka paprika ashyize hejuru kugira ngo ibe dekorasiyo imeze neza. Ngiyi sosi horandezi rero ngiyi rwose ibimeze neza cyane iryoshye kabagahumura kuko ni sosi international. Nawe wayikora mu rugo rwose ukajya uyirisha ibyo kurya ushaka byose kuko ibiryoshye cyane kabagahumura. Sosi horandezi nawe uzayikore rwose ntabwo bigoye rwose ibimeze neza iba ari umuhondo kandi iryoshye cyane. Wakoze cyane rero twa turi kumwe dukora iyi sosi nziza ya horandezi kandi nshimira wowe wabisabye kugira ngo tuzayikore ubirebe nuko uko babigenza rwose wowe uzifashishe biriya bikoresho uzayikora kuko ni sosi irimeze neza kandi iryoshye. N'abandi mwese rero bahaye ikaze kujya mutanga ibitekerezo kucyo wifuza rwose twagukorera ndi hano ku bwanyu. Bye bye rero nawe ubutaha dari Master Chef Johnny. Kora subscribe gutanga ibitekerezo like ndetse unasharinge kugira ngo guteka bigere kuri buri muntu wese. Ndagushimiye cyane wowe twa turi kumwe.